Okay guys, tuguhaye ikaze kuri Ben TV. Muri iyi video ngiye kukugezaho top 10 y'indirimbo zikunzwe cyane ku mbuga zicuruza umuziki uko ari 5. Turahera ku rubuga rwa mbere ari rwo YouTube, urwa kabiri Spotify, urwa gatatu Audiomack, urwa kane Boomplay ndetse n'urwa gatanu ari rwo Apple Music. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kuri subscribe, like, share na comment. Wibuke gufungura inzogera kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro tukugezaho kuri umuyoboro wacu wa YouTube. Reka dutangire. Turahera ku mwanya wa mbere ku rubuga rwa YouTube. Buri rubuga rugiye ruriho indirimbo ebyiri zikunzwe cyane, uko ari imbuga 5 zose hamwe zikaba indirimbo 10. Ku mwanya wa mbere ku rubuga rwa YouTube turasanga indirimbo yitwa Tsunami. Iyi ni indirimbo ya Run-Up yakunzwe cyane, imaze kurebwa n'abarenga miliyoni 11 ku muyoboro wa YouTube wa Run-Up. Naho indirimbo ya kabiri ni indirimbo yitwa True Love ya The Ben. Iyi nayo yaje gukundwa cyane, niyo mpamvu yagaragaye mu ndirimbo zikunzwe cyane ku muyoboro wa YouTube. Ku rubuga rwa kabiri turasanga Spotify. Uru narwo ni urubuga rukunzwe cyane, aho rufite indirimbo ebyiri zikunzwe cyane kurusha izindi. Iya mbere ni Deja Vu ya Kenny Soul, iya kabiri ni Fromiana ya Chris Easy ndetse na Kevin Kade na The Ben. Uvuye ko izi ngizi nizo zagaragaye cyane muri Top Rwanda Songs Playlist, zigaragara nk'indirimbo zikunzwe cyane ku rubuga rwa Spotify. Ni ukuvuga ngo nizo zumvishwe kenshi kurusha izindi. Ku rubuga rwa gatatu turasanga Audiomack. Iyi ikaba ifite indirimbo ebyiri zahise izindi. Indirimbo ya mbere ni indirimbo yitwa Nyanja ya Kevin Kade, naho indirimbo ya kabiri ni indirimbo yitwa Morera ya Ruskana. Audiomack niyo yakomeje kuba iya mbere mu Rwanda, izindi ndirimbo zikaba zari muri top 10 streams. Naho ku mwanya wa kane turasanga urubuga rwa Boomplay, aho ku mwanya wa mbere turasanga indirimbo yitwa Shoke, Davis D na Soso. Naho ku mwanya wa kabiri hari indirimbo yitwa Talent ya DJ Rusa ndetse na Dice Kid, zakunzwe cyane n'abakoresha Boomplay muri Afurika y'Iburasirazuba. Naho ku mwanya wa gatanu uri nawo wa nyuma tujye tugera ku ndirimbo ya 9 n'iya 10, turasanga indirimbo yitwa True Love ya The Ben na Kevin Kade ndetse na Deja Vu ya Kenny Soul. Izi ndirimbo zihariye cyane mu ndirimbo zikunzwe cyane ku mbuga zicuruza umuziki, kuko zigarutse ku mwanya cyangwa se inshuro ebyiri mu ndirimbo 10 zikunzwe cyane. Muri make cyangwa se twavuga mu magambo make, YouTube na Audiomack nizo ziyoboye mu Rwanda, naho Spotify ndetse na Boomplay zikaba zikomeje kwiyongera cyane. Apple Music yo ni ku bakoresha iPhone. Wowe twanyuma ino video ku bitangiye kugeza irangiye, nizeye ko wakoze subscribe, gufungura n'inzogera, like, share na comment ni ingenzi cyane. Naho ubutaha mu yindi video nziza.